Ndagusuje wowe wakurikiranye Fofo TV Show muri kano kanya. Amahoro y'Imana nabane nawe kandi Umwami Imana akwishimire. Aha kuri Fofo TV Show murabizi ko mbakunda. Tugiye kwiga gutega igitambaro, sibyo nshuti? Tugiye gutega igitambaro twifashishije ya karito yacu tujya twifashisha. Nizere ko musanzwe mubizi. Muri bazin hari igihe tujya dushyiramo ikarito. Ubu ije kwereka no mu gitambaro gisanzwe washyizemo ikarito biba bimeze gute. Nibyo nje kukwereka. Turatangira tudatinze. Mbwira wowe utameze neza, ihangane. Ahari kurira kwararira umuntu nijoro, bwacya mu gitondo impundu zikavuga, bwacya mu gitondo ukanezerwa, ukishima kuko igitondo cyawe cyageze. Uzi ko umuntu ajya agira igitondo cye, eh? N'igihe cy'ubwire. Ngo Bibiliya iratubwira ko habaho igihe cy'igitondo n'igihe cy'ubwire, sibyo? Hari igihe mu buzima bwawe igitondo cyawe kizitamurura. Nubwo uri mu gihe cy'ubwire, ndakubwiza ukuri, igitondo cyawe, chéri wanjye, kizitamurura. Ndakubwiza ukuri, reka guhangayika, reka kugira ubwoba ati: "Se tuzabaho dute? Tuzambara iki? Tuzarya iki?" Igihe cyawe cy'umucyo kirageze, sibyo nshuti zanjye? Dore tumaze, mwabonye ukuntu nagiye nkazingiramo. Reba akantu nsigajije, sibyo? Turashyira gutya iyi karito yacu ku mutwe. Niturangiza turasa nk'abazirika. Nkwibutsa, udashaka gukoresha ikarito, hari utuntu bakoresha ingofero mu mujyi, wagenda ukakagura, wajya ukamarana igihe. Uretse nzakabereka, ariko bade nzakabereka, nzakagura nkabereke. Ni byiza ko iyo wakoresheje bene tuno tuntu wigiza imbere ahangaha, sibyo? Noneho tugiye guhita dufata akatambaro kacu, sibyo? Ugafata gutya, ariko ushake uburyo hazamo idenda. Agakurura ariko wakwibaza ko ugiye kugashyira kugacomekeramo hano napfundikiye. Karaba gafashe. Noneho nshaka ukuntu ngenda negeranya hano ku buryo habonekamo utu tuntu tw'utudinda. Noneho aka ngaka nta kintu kidasanzwe ndagakoresha, ndahita nkafata gacomekeremo hano kuko ntabwo nshaka umusatsi uri bugaragare, kandi gase kagakozemo design inyuma, sibyo? Ku buryo na hano uraba uyireba ku ruhande, uri kuyireba design yacu y'inyuma, ko imeze neza. Okay. Nzane ka akantu kacu. Uri kubibona? Noneho hashyiriremo hano. Niturangiza dusokoza. Imisatsi yawe mako urabizi ko ntabwo wagenda imisatsi yawe ishagaraye, sibyo? Ugomba kugenda imisatsi yawe itunganyije neza. Guys, twige gutega, twige gusirimuka, twige gusa neza. Ngaho mwandike muri comment, mumbwire iyi ntego uri kuyibona gute. Ndagushimiye rero wowe wakurikiranye Fofo TV Show. Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Nsaba wowe utarakora subscribe, kora subscribe, ukore share, like na comment, kugira ngo tuzajye tubana mu bindi biganiro by'ubwenge tugira hano kuri Fofo TV Show. Ndabashimiye rero. Nawe wagerageza, sibyo? Wagerageza iyi ntego, urabona ko no hejuru isa neza pe, sibyo? Ahantu wagera bavuga ati: "Se uyu mubyeyi yateze gute?" Rero murakoze kubana nanjye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.